Yasashimwe abakurikiye kwiza Yesu TV namwe muri mu rusengero Imana ibahe imigisha mwese. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zikomeye cyane n'ubundi kuko tugiye kureba ukuntu Imana yacu ari umurwanyi. Imana yacu ni umurwanyi kandi Imana yacu izi uburyo ikemura ikibazo na speed ikoresha bitewe n'ikibazo umuntu ahuye nacyo. Hari ibibazo byihutirwa, hari n'ibibazo bishobora gukemuka mu buryo bw'itonzi. Tugiye kureba ukuntu Imana ijya ihaguruka ikarwana kugira ngo itabare umuntu cyangwa itabare abantu bayo. Nasabe umukozi w'Imana atambuke asome ijambo ry'Imana. Turasoma mu kuva ibice 14 turahera ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 20. Reka dusome mu izina rya Yesu. Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekire. Uwiteka abaza Mose ati, ni iki gitumye untakira? Bwira Abayisiraheli bakomeze bagende, nawe umanike inkoni yawe urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye Abayisiraheli bace mu nyanja hagati nko ku butaka, nanjye ndanangira imitima y'Abanyegiputa bajyemo babakurikire mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be. Abanyegiputa bazamenya yuko ndi Uwiteka nimara kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku magare no ku bahetswe n'amafarashi be. Marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abayisiraheli arahava ajya inyuma yabo, ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo ijya hagati y'ingabo za Egiputa n'iz'Abayisiraheli. Bari babera igicu n'umwijima, abandi babera umucyo ubamurikira n'ijoro, ntibegerana iryo joro ryose. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana. Nk'uko mubyumvise, ikibazo cyari cyavutse kandi gikomeye. Ubwoko bw'Imana bwari bukurikiwe n'Abanyegiputa, kandi Abanyegiputa bari bafite ibikoresho byo kurwana bikomeye cyane, kandi hatoranijwe abarwanyi bakabuhariwe, ab'umwami yabonaga ko barusha abandi kurwana, abo nibo yohereje, kandi abaha n'ibikoresho bihagije, amafarashi y'intambara akomeye cyane, ibikoresho byo kurwana no kwica abantu. Ibyo bintu byari biteye ubwoba. Noneho Abisirayeli barebye inyuma babona bakurikiwe, kandi bakurikiwe n'abarusha amaboko, reka mbivuge gutyo, mu buryo buboneka n'amaso bari bakurikiwe n'abantu babarusha amaboko kandi barusha n'ibikoresho. Ikibazo kandi cyane cyavutse icyo gihe Abisirayeli bari benshi, bamaze kuba miliyoni nk'eshatu kugeza icyo gihe. Urumva harimo ibyiciro byose, harimo abakuze, harimo abana, harimo ingero zose z'abantu, ariko bari bakurikiwe kandi bashobora gupfa rwose iyo hataba ubutabazi buvuye mu ijuru. Noneho babuze ukuntu babigenza, Abisirayeli babura ukuntu babigenza, kuko imbere hari inyanja. Inyanja itukura ni inyanja nayo nini. Hanyuma kandi mu mpande zombi hari imisozi batabashaka kuzamuka, kandi ubwo bari kuzamuka ntabwo bari gusiga abantu bagenda ku mafarashi y'intambara, kandi bo bagenda n'amaguru. Numva ntibyari gukunda, nabwo nubwo bagerageza kuzamuka ntabwo bari gutanga, bari gufatwa n'ubundi byanze bikunze bakicwa. Noneho inyuma hari abanzi babo, inyuma hari Abanyegiputa babakurikiye kandi badafite umugambi mwiza kuri bo, bari bafite umugambi wo kwica Abisirayeli rwose, bahawe n'itegeko n'umwami wa Egiputa Farawo.
ubwo rero ikibazo kiba kiravutse. Ikibazo kiravutse ni ikibazo ntabwo ari ikibazo gisanzwe. Si ikibazo cyo kwishyura amafaranga urimo umuntu, si ikibazo cyo kubona imyambaro, si n'ikibazo cyo kurya, yewe si n'ikibazo cy'uburwayi, ahubwo ni ikibazo cy'urupfu. Urupfu rwari rwaje. Ndibura ko mu bintu bikomeye umuntu ahura nabyo, igikomeye cyane ni urupfu. Abantu batinya urupfu, abantu dutinya urupfu, kuko umuntu apfuye biba birangiye, abavuye kuri iyi si, gusa iyo yapfuye akijijwe ajya mu ijuru, ariko abapfuye ibyo byose, yaba adakijijwe nyine ajya ahatari mu ijuru. Iki gihe rero ukuntu byagenze, byabaye ngombwa ko hitabazwa Imana. Ariko Abanyegiputa ntabwo Abanyegiputa bari abanzi b'Imana, abitabaje Imana nyine n'Abisirayeli. Ariko nabo ubwabo ntibabikoze neza, ahubwo babanje kwitotombera Mose. Bati Mose batuzaniye iki? Bavuga amagambo menshi menshi atari meza. Noneho Mose nk'umuyobozi kandi nk'umuntu uzi Imana wajya gutakambira Imana. Nkaba nkubwira mwene data, iyo uhuye n'ikibazo, aho kuganya, aho gutakira abantu cyane, aho gupanika, aho kubunza imitima, shaka Imana. Shaka Imana, shaka ukuntu uvugana n'Imana, shaka ukuntu usenga, shaka ukuntu wegera Imana, shaka ukuntu ikibazo cyawe ukinjizamo Imana uyizana mu kibazo cyawe. Nibwo buryo bwiza. Mose ahita yihuta cyane ajya kwinginga Imana. Imana iramubaza iti, Mose we urantakira kubera iki? Iri jambo naritekereje nsanga rifite ibintu byinshi byasobanura. Si uko Imana itabonaga ikibazo, ahubwo umuntu ashobora kuvuga ati, yindi Imana iravuga ati, Mose kuko ngiye kubwira ngo uhagurutse ubwo bwoko, kuki ufite ubwoba bungana gutyo? Kuki wapanitse kandi ngiye kubwira ngo uhagurukane n'ubu bwoko? Urumva bari iki? Cyangwa se umuntu ashobora kuvuga ati, ese Imana ikaba yashatse kuvuga ngo mu by'ukuri ntakiye kubera iki? Niyo utambwira urumva ntahaguruka nkabakiza. Hari byinshi umuntu yavuga muri iri jambo. Cyangwa se Imana yagize amarangamutima iravuga iti, umugaragu wanjye Mose ndabona ko ahuye n'ikibazo. Imana yakamubwira iti, witaka inshuti yanjye, ndabyumva icyo urimo kuvuga ndacyumva. Ibyo Imana yatekereje ntabwo nshobora kubimenya rwose, ariko iri jambo ngo urantakira iki, harimo ibintu byinshi. Icyo tubona cyo ni uko Imana yahise ifata umwanzuro wo gutabara ubwoko bwayo. Kubera ko habayeho kwitakira, habayeho kuyibwira ikibazo, burya nubona n'ikibazo ntuzabwe ngo Imana irakizi gusa, iba ikizi koko, ariko ugomba kuvuga. Kuko na Yesu yahoraga n'umuntu, Yesu akabwira umuntu, tuvuge yenda nk'impumyi, Yesu akabaza impumyi ngo urashaka ko ngukorera iki? Abwira impumyi. Nawe tekereza kugira ngo umuntu ushobora kuba yaguhumura, ndetse ko ari Imana nyine ubwo, akubaze ngo nagukorera iki? Wowe uri impumyi, icyo wasaba kindi kitari guhumuka ni iki? Ariko Yesu yashakaga yuko ikibazo cyawe ukivuga. Imana yacu ntabwo igishyira imbaraga mu bintu ngo iforuse umuntu ngo humuka gusa utabivuze. Imana ishaka ko nawe uvuga icyo kibazo ufite. Impumyi ikavuga ngo ndashaka guhumuka, Yesu ati humuka. Humuka bikore nk'uko ubisabye. Aha naho Mose yabwiye Imana ikibazo, Imana nubwo yakibonaga, ariko Mose yagombye kuvuga. Imana noneho ikora ikintu, itanga igisubizo ku kibazo cyavutse. Aya magambo noneho nyasoma mu kanya, nasanze burya Imana yacu izi speed ikoresha, izi umuvuduko ikoresha, cyangwa se izi kwihutisha igisubizo bitewe n'ikibazo uko kije. Ikibazo wamarana nk'ukwezi ntacyo kigutwaye, Imana ishobora kutagusubiza uwo mwanya, hagashira nk'ukwezi cyangwa ibyumweru bitatu bigashira itagushubije. Ariko ikibazo gisaba amasogonda, gisaba iminota, Imana ikorana n'igihe ikibazo gifite.
niyo mpamvu burya nugira ikibazo kihutirwa uzamye ko Imana nayo igiye gusubiza mu buryo bwihuse kuko Imana ireba ikibazo ko kimeze ko ntiyagusubiza uburyo Imana isubiza ni uburyo bwayo nyine ariko Imana ireba ukwihuta kw'ikibazo mu by'ukuri akenshi isubiza ikurikije umuvuduko ikibazo gifite ubwo rero aha ngaha byasabaga ko Imana igira ikintu yakora vuba vuba kugira ngo ubwoko bwayo budatikirira hariya hafi y'inyanja Imana ikora ku buryo ikiza ubwoko bwayo ikintu rero cyantangaje none muri iri jambo ni uko Imana yacu ari umurwanyi nasomye hano ku murongo wa 19 ngo marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisirayeli arahava ajya inyuma marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisirayeli arahava ajya inyuma yabo ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo ijya hagati y'ingabo z'Abanyegiputa n'iz'Abisirayeli bariya ibabera igicu n'umwijima ubwo n'Abanyegiputa abandi babera umucyo ubamurikira nijoro ubwo n'Abisirayeli ntibegerana iryo joro ryose ariko abantu badafite Imana bafite n'ikibazo gikomeye nk'uko Abanyegiputa mu gihe babonaga ko cya gicu babonaga imbere y'Abisirayeli noneho kije hagati yabo n'Abisirayeli bakabona ntibari mu kureba niyo bajya kuki batavuze bati ibintu turabona bikomeye ariko amatwi cyangwa umuntu udafite Imana ntaba akibona ntaba yumva ntaba atekereza neza ibyo byose barahatiriza ariko Imana yashakaga iki yashakaga ko uwo mwijima uri hagati y'Abanyegiputa n'Abisirayeli utinza Abanyegiputa ntibasatire cyane Abisirayeli kuko nubwo kugenda mu mwijima byari bigoranye kugenda muri uwo mwijima ku Banyegiputa ko ntabwo babonaga imbere rwose ariko byose baraforosa bashyiraho imbaraga nyinshi bati nubwo tutahabona nubwo tutabona imbere neza ariko dukomeze dupushinge dukomeze tugende ariko bagenda gahoro cyane ubwo Abisirayeli bo bari kwibuta kuko imbere yabo hari umucyo imbere yabo harabonaga Abisirayeli bo barihuta noneho Abanyegiputa bo umwijima wabuza kwihuta bifasha Abisirayeli kugera ku nyanja vuba no kuyinjiramo ku buryo byabaye ikibazo ku Banyegiputa kubera ko batindijwe n'uwo mwijima n'icyo gicu cyabagiye hagati yabo n'Abisirayeli Abanyegiputa bageze ku nyanja byatinze ntibabashije kwihuta noneho bituma Abisirayeli babona umwanya uhagije wo kwinjira mu nyanja no kwihuta ku buryo umuntu wa nyuma w'Abisirayeli akibana ikirenge mu nyanja ubwo niho wa nyuma wa Egiputa yari amaze kuyinjiramo iyo nyanja nyine ubwo nubwo ngo mbese ibyabaye murabyumva wagiye mu bisoma cyangwa se mwarabibwiwe ubwo Mose yarambaraga inkoni nanone hejuru y'inyanja kugira ngo amazi yongere asubirane abapfuye n'abari bamaze kuyigeramo bose n'Abanyegiputa nyine kuko Abisirayeli n'uwa nyuma w'Abisirayeli yari amaze kwambuka ariko mwumve iyo mibare y'Imana mwumve ukuntu Imana ifite imibare itangaje nta mwisirayeli n'umwe wapfiriye mu nyanja kandi nta n'Umunyegiputa n'umwe warokotse Imana ifite precision iteye ubwoba Imana yakoze ku buryo Abisirayeli bose baraba bamaze kwambuka n'uwa nyuma yamaze kwambuka nubwo nta n'umwe wapfuye nyine ariko nanone Imana ikora ku buryo n'uwa nyuma wa Egiputa aba yamaze kugera mu nyanja noneho inyanja isubira uko yari imeze Abanyegiputa bose bagezemo nubwo ko nta Munyegiputa n'umwe warokotse kandi nta Mwisirayeli n'umwe wapfuye Imana ikora ibintu neza nta gukiranutsa apfana n'umunyabyaha Imana ijya ibatandukanya ntabwo urupfu ruza ngo rwice umukiranutsi n'umunyabyaha bapfane ntibibaho
umwana kirunda akarimbuka umuntu mubi ahitaga n'ububi bwe umuntu mwiza agakizwa n'ineza ye umuntu ukunda imana agatabarwa n'imana ariko umuntu urwanya abakozi b'imana umuntu urwanya abantu b'imana akenshi abigwamo ubwo ndashaka kuvuga ko iri jambo ry'uyu munsi ni ijambo ryerekana ko imana yacu igidutabara rwose ntimukajyemo mugira ubwoba iyo ikibazo cyihutirwa imana nayo iza yihuse iyo ikibazo kitihutirwa cyane imana ishobora kutaza yihuse ariko ikaza gusubiza n'ubundi ubwo rero tunezerwa nuko dufite imana yacu izi neza uko ibibazo bikemurwa dufite imana izi gukemura ibibazo by'abana bayo dufite imana ikurikiranira hafi ubuzima bw'abayisenga dufite imana itazita umukiranutsi umunyabyaha dufite n'imana itazita umunyabyaha umukiranutsi dufite imana itegeka inyanja ntiyica umukiranutsi dufite imana itegeka inyanja inyanja ikica ugomba gupfa ariko ntabwo umukiranutsi n'umunyabyaha bapfira mu nyanja bombi umwe arakira undi akarimbuka imana yacu rero ni imana y'ibisubizo ndagira ngo mukunde imana yacu kandi muyihe icyizere igihe cyose uzahura n'ikibazo uzamenye ko imana ifite igisubizo amen kandi nta kibazo na kimwe gishobora kunanira imana ahubwo kwizera kwacu kujya kuba gukeye noneho ibintu muhe nabyo sinzi ko imana iriwe ishobore noneho imana yacu kuri yo ikibazo kinini n'akabazo gato byose ni bito kandi imana ishatse guhagarika ikibazo ntawe ikoma mu nkokora mugire imana icyizere kandi muhumure kandi mumenye yuko bitacitse iyo ubona ko bicitse imana ibigiye kubica imana yacu igivanaho ikibazo imana yacu igiha igisubizo umuntu wese witakiye tube mu mana neza asige turekere imana igihe cyayo cyo gukora kandi tuyigirire icyizere ku ishobora byose tujye gusenga imana mwami yesu watabaye ubwoko bwawe byarihutirwaga kandi nawe waje wihuse nta n'umwe ubwoko bwawe wapfiriye muri iriya nyanja bagize ubwoba koko ariko ba inyanja barayambutse bagera hakurya bose nta n'umwe upfuye ahubwo ababakurikiye nibo bayiguyemo kuko bari bafite umugambi mubi wo kwica ubwoko bwawe mwami wacu uduhe kuba mu ruhande rw'abafite imigambi myiza uduhe kuba mu ruhande rwawe ahasigaye tumenye yuko gutabarwa ari ukwacu kandi ko ibizaza byihutirwa uzaza nk'uwihuse nawe ukabikemura tumenye kuri imana y'inyamaboko nta na kimwe cyakunaniye nta n'ikizakunanira kuko uri imana ishobora byose mwami ndagira ngo ureme icyizere mu bantu bumvira ijambo bamenye kuri imana ishobora byose ko nta na kimwe kikunaniye kandi ko ibyihutirwa nawe ubikora mu buryo bwihuse byamajye mu izina rya yesu amen.